wakora amafaranga utavuye aho ari kuri telefone yawe. Ni amafaranga ushobora kubikuza ako kanya kuko kandi kuri momo yawe. Muhaye ikaze, abantu benshi ntabwo babizi ko buno uburyo bushya bwa MTN yazanye, igiye kubukwereka uburyo wakora amafaranga kandi ako kanya. Amafaranga utavuye aho ari kuri telefone yawe. Ni amafaranga ushobora kubikuza ako kanya kuko kandi kuri momo yawe. Muhaye ikaze, abantu benshi ntabwo babizi ko buno uburyo bushya bwa MTN yazanye, igiye kubukwereka uburyo wakora amafaranga kandi ako kanya. Nta kindi uzakora, ujya kuri Play Store cyangwa App Store yawe, wifungure, nurangiza kujya kuri Play Store cyangwa App Store, ujye muri search wandikemo momo app. Ni iyi ngiyi ubona ya MTN, nurangiza uyishyire muri telefone yawe. Nizere ko uri kubona logo yayo ukuntu imeze. Ngiye kukubwira na application ukuntu wakora amafaranga uburyo bwose, kandi amafaranga ugahita uyabona ako kanya kuri mobile money yawe, ukaba wayabikuza cyangwa wakoresha ibindi bintu ukeneye. Nizere ko abantu bansabye ko najya mbereka ama application nk'aya ngaya muri ready kugira ngo mukoreshe na application. Kadutangire. Nizere ko nawe udafite simukadi ya MTN kuko bikora kuri MTN gusa. Tugereze gato yesitare muri telefone yacu. Uzakwisitara ya application muri telefone yawe, nta kindi uzakora uzayifungura. Tugereze gato ifunguke. Nibutse ko nizere ko wakanze subscribe kugira ngo ujye ubona video nk'izi z'ubwenge, kuko tugiye kujya mbigisha ama application menshi agiye atandukanye. Sakana ndetse select uhitemo igihugu cyawe cy'u Rwanda, ukandi next. Baza gushyiramo nomero yawe ya telefoni uyandikemo, numara kuyandikamo uzakanda next, utegereze bohereze umubare w'ibanga cyangwa code kuri ya simukadi yawe. Maze gushyiramo indi mibare 10 ya MTN, uzategereza. Ni ukuvuga ngo bazahita bakoreza password kuri ya nomero yawe wemejemo ya MTN, azahita afunguka ahantu hameze gutya, nurangiza ushyiremo pin usanzwe ukoresha kuri MTN, maze uhita ukanda handitse sign in. Nizere ko uri kuhabona. Numara rero kwanda sign in, uzahita ihungukira ahantu hameze gutya ugiye kubona. Noneho ngiye kubwira ukuntu noneho wakorera amafaranga kuri no application ya momo. Kuvuga ngo ushobora kwishyura, kugura amayinite ndetse kwishyura abacuruzi. Amafaranga yose wishyuye ukaba wahabwaho 5%. Ni ukuvuga ngo wenda wishyuye nk'ibihumbi 5 ugahita ugarukirwa amafaranga 250. Ushobora kwishyura imisoro n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye, ukabasha kubona amafaranga menshi cyane kandi nta kindi kiguzi utanze. Nizere ko muzamukoresha ino application. Numara kuyifunguza uzagenda ubonamo uburyo bwinshi bwo kwishyura. Handitse pay bill, hakanditse top up. Bashishikariza nyine gukoresha ino application ya momo app kuko iri gutanga amahirwe menshi kandi nta kindi kiguzi. Niba uhaha, ukishyura imisoro, ukagura amayinite, ibyo ujye ubikora ukoresha ino application, ubasha kugarukirwa na 5% y'amafaranga agahita ajya kuri telefone yawe, ukabasha kuba wayabikuza. Ready creators, tubona ubutaha. Niba ari icyo cyangwa utasobanukiwe, nyandikira muri comment. Bye bye.